muri dezema secondary naguza seed ndavuga ni rero kuba ndiho ntacyo bimaze ntacyo bimariye na nicyo bizamanira imana na nicyo bimariye abantu nta usura kuri visit nta umbaza indangamanota ngo ambaza amanota nagize sindwara ngo ngire unsura ibyiza ubundi sandiga ngo bizamara iki numva nta icyizere cy'ubuzima nta muryango ngira nta kavukira ngira waba mama nawe ngira waba data nawe ngira nta cyerekezo cy'ubuzima mfite ubundi ndiga ngo bizamara iki naragiye ngura seed ndaza ndayinywa kuko ntiwashakaga kuva muri urwo rugo ntabwo nabishakaga nabonaga n'impava isi zambona mfite ahuje ntabwo mfite ahonje ariko uzi kugira ngo Imana ibwira Aburahamu ejo bundi ngo va muri uri y'Abakaludaya usiga inzu yose usiga ibyo kwasa ujya mu gihugu nzakwereka erega Yeremiya yaravuze ngo waranshutse nemera gushukiga noneho numvaga ntabyakira nari mfite famiye yanjye mbamo ku ishuri yaheje nari mfite Mary wanjye yegaga muri section ya agronomy ndamwibuka nari mfite Perry yari duwaye w'ikigo uwo munsi hari kwa gatatu naherukaga kurya ku cyumweru numvaga nshaka kwicisha inzara kugira ngo ninywe acide zahite nyice naraje rero nyikorogera muri dorotwari ndayinywa iti nukuvuga ngo narayinyweye uko iminota ishira numva ndi gucika intege ariko numvaga intego yanjye yo gupfa ndima kuyigeraho yarantwikaga mu nda mu gifu yarantwikaga mu gifu wari wayikuye heze narayiguza mu isoko ry'ikibangu amakuru aracicikana nibwo radio yari ikiza aracicikana baravuga basaruse baravuga bati umwana wigaga muri iri groupe scolaire niyi yiyahuye yanyweye acide kandi yapfuye yavuye ku biryo aywe mbaranyoronshorera aho hantu hanyuma napfuye njye wanabonye umuntu amanura ama escalier arambwira ngo niwe Yesu narumakaye nariwe n'imibu mu rusengero rwo mu muhima habaga imibu y'indenga kamere ndwara ibintu mu maso abarokore baramvuga baravuga ngo navukanye sida ndagakecuru naragiye ndasaza mbagakecuru rukukuri urumva inzara urumva gusaza urumva kwambara ubusa urumva imbeho urumva kurara hanze vakansi yanjye yarageraga mwumvaho kugira ngo ntahemve ku ishuri nakwigumira ku ishuri nasubiye mu rugo rero meruka kubwira abantu maze kugirana ikiganiro na mukecuru n'umuhungu we mwemereye yuko amazina nzayahimba ubundi buri impfubyi irimenya aho uzayibona ku isi impfubyi yirwanaho ndataha yaze mu rugo mukecuru mu rugo ambaza icyo yampamagariye nyogokuru mama wa generale yarambujije arambwira ngo nugera mu rugo ntihagire umuntu ubwira ibimaze kuba ubabwire ko nari nguhamagaye gusa ngo usuhuze nageze mu rugo rero barambaza none tate ko yaraguhamagaye yakubwiraga iki kutinzeyo kandi ko hari abasirikare habaye iki ndababwira ni rero yarampamagaye ngo musuhuze hari n'abashyitsi bahaje nagira ngo yagira ngo suhuze bumva ni ibintu biraho bidashinga bidafatika twakoze rero exeta dukoze exeta ndatsinda maze gutsinda mu rugo banga ko njye ku ishuri baranyicaza barambwira ngo nindamuka ngiye kwiga nta mukozi bazabona uzajya ukora akazi ko mu rugo bajyaga bagira abakozi babiri uwihanganye akahamara ukwezi kumwe ubundi ni icyumweru bibiri akagenda none ako kazi nari nkakoze mu gihe kingana nk'imyaka ibiri ndi umwe barambwira ngo rero ntabwo byashoboka kujya kwiga ibyo kwiga ubu byibagiwe narariza ndihanagura ndanabyakira numva ko ntaziga ariko nari naravuganye n'imana niyumvira ijwi ridaciye mu muhanuzi rimbwira ngo uziga noneho abana bo mu rugo bari gukina n'abuzukuru bo kwa mama generali baravuga ngo sha ngo kirazi ngo yakoze ikizamini ngo none ngo yatsinze
ngo none papa na mama banze kwajya ku ishuri abuzukuru bo kwa mama generale bahita bishyira tati tata byumvisha ararakara ahitaza nk'agaca kaje gutwara inkoko aza papa wo mu rugo hari mama wo mu rugo hari mukecuru hari wo mu rugo arakomanga bamuha karibu muri salo arababwira ngo ndishimye kuba mbasanze hano narinje kubabaza abuzukuru banjye bakoze ibizami baratsinda narinje kubabaza namwe niba abana banyu baratsinze baramubwira ngo twaratsinze ngo none murateganye kuba bazajya kwiga ryari ngo baramubwira ngo bababwira abana babo babiri twigana ariko baravuga ngo nge ntaho nzajye wa munsi rero mpura na generale nka urumva dutandukana naramubwiye ngo amazina nzayahimba nagarutse rero narayahimbye twongeye guhura ku nshuro kabiri narahimbye papa ndavuga ngo ni bizimana none si imana si ibizi papa rero iri zungu ndavuga ngo ni Dominico Dominico ni wa mupadiri wanyitagaho muri Ruferini Burundi yari yarapfuye ariko ndavuga ni reka bari we mfata mama rero mfata amazina ya wa mama wantoraguye muri genocide yakorewe abatutsi rimwe niryo nibukaga irindi ndarirema rimwe nibukaga yitwa Mukanyandwe mita nkubitaho Sylvia niryo ryanje bugufi hari umwana wari uraho hafi witwaga ko amazina nyazana ku gapapuro ndayamuha arayandukura arayansubiza arambwira ngo genda urebe aho uyabika utazayibagirwa kandi azagufasha mu bihe biri imbere rezilita rero zasohotse barashyize muri farije ariko ntabizi mukecuru rero yumvishe ngo banze ko njya ku ishuri kandi uburyo bwo kugira ngo nige bwabonetse ararakara arababwira ati ibi ntabwo bishoboka gute ikirezi atajya ku ishuri gute abana banyu bajya ku ishuri nge ikirezi ntajyeyo uyu mwana ni uw'igihugu niba biboneniye kumurera mukamudafite ubushobozi ni mumume mujyane nanjye njye gushyiraho wakanjye nguko uko nasohotse muri urwo rugo aramunyambura mbega nyambura urwo rugo kuhava rero nasohotse nta mwambaro mfite kuko ntawe bari baranguriye baraseba uwo munsi bampa imyenda y'abana babo tungana bamwe twiganaga baraseba nyine ndasohoka mukecuru aranjyana nari maze iminsi numvise ijwi rimbwiye ngo mu kuboko kwanjye harimo ibyiza n'ibibi ngo harimo ibisharira n'ibiryohera ubundi bibiliya iravuga ngo imana irica igakiza iyo ibishatse itera urugumo ikanarwomora umuntu naramuka abonye ubundi abati isi niryo cumbi buri muntu wese aryoherwa isi niyo nyubako buri muntu wese aryoherwa no kubamo ariko iyo yakurambiwe ntuyiraramo ntabwo mubyumvishe ndavuze ngo isi niyo nyubako buri muntu wese aryoherwa no kubamo ariko iyo yakurambiwe nturara mu isi abantu bakumve umuntu isi yahiriye imubera inyubako agenda n'indege bitamugoye aba mu gihugu atuyemo ashaka kuba amafaranga ye akoresha ibyo ashaka arya ibyo ashaka yambara uko ashaka abaho mu buzima ashaka kuko isi yamubereye inyubako mbega abatanyagirwa ariko iyo yakurambiwe nturara mu isi ntabwo itinya ko ufite amafaranga ntitinya ko uri umumiliyoneri ntitinya ko uri umunyabwenge wize ntabwo itinya ko ufite imiryango ntabwo uyiraramo noneho ijwi rirambwira ngo ngiye kukuruhura nagiye muri urwo rugo rwo kwa tate ari nko kugira ngo nduhuke tate yarambwiye ngo ryama usinzire nta kintu wemerewe gukora hano ujye wifurira woge urye uryame narahageze ndaryama ndasinzira mbona ubuzima n'ubwo igihe cyo kujya ku ishuri rero kigeze mu kwezi kwa cyo kujya mu wa mbere njya ku ishuri nari narasabye mu ndiza njya ku ishuri ndize mu wa mbere ndize mu wa kabiri utaha kwa tate ntaha kwa tate ndiba mu buzima bwiza ariko ntangira kujya numva ijwi rimbwira ngo va muri uru rugo kuko mishoni nakuzaniye muri uru rugo yararangiye icyo nari naragambiriye muri uyu muryango cyararangiye nkabona ndi mu mata ndi mu biryo ndarya nkabisiga ndasinzira nkaruhuka
urakunzwe ndakunzwe banyitayeho bashiki ba generale baraza ukabona barashaka kuntega amatwi barabizi ko ndi umunyabikomere ndi umunyagahinda ntago bashaka ko nigunga nibashaka ko nicara ngenyine bwari ubuzima buryoshye iyo famiye iracyariho imana yihekuramo noneho muzatwemere tujyane kubasura kereka wenda mfite nk'inka wenda nk'igihumbi nkazishorera nkazijyana uwo munsi ikintu cyitwa itangazamakuru cyose cyo mu isi nagisaba kikaza kuko bakoze ibintu by'ubutwari nuko rero wari ugeze mu wa kabiri ijwi ry'imana ndi mu gihembwe cya mbere rirambwira ngo sezera uve muri uru rugo njya ku ishuri ndanangira nanga kuva mu rugo nabaye nkayo na atumwe nene wakanga kujya kuburira binenewe mu gihembwe cya kabiri ndi ku ishuri ryajwi riranzengereza none imana itangira kuntumaho abantu kambwira ngo icyo nagutumye gukora muri rwa rugo kirarangiye ntangira kubona impamvu zimpagurutsa muri rwa rugo ntashaka kuvugira hano mpita mbona rero warose nabi buraca muri dezema segonderi naguza side ndavugane rero kuba ndiho ntacyo bimaze ntacyo bimariye nta nicyo bizamanira imana nta nicyo bimariye abantu ntawusura kuri visite ntawumbaza indangamanota ngo ambaze amanota nagize sindwara ngo ngire unsura ibyiza ubundi sandiga ngo bizamara iki numva nta icyizere cy'ubuzima nta muryango ngira nta kavukire ngira waba mama nawe ngira waba data nawe ngira nta cyerekezo cy'ubuzima mfite ubundi ndiga ngo bizamara iki nari ngeze mu gikombe umukristo wese ageramo iyo umaze igihe warabuze urubyaro ugira amajwi akubwira ngo uri kwegereza menopause iyo umaze igihe iyo umaze imyaka myinshi ugeze mu myaka 38 uri umukobwa ugira amajwi akubwira ngo urashaje nta mugabo ukibonye uragumiwe icyo gikombe buri mukristo ajya kigeramo iyo udafite imbaraga z'umutima ntabwo ukivamo cyaguyemo abantu benshi naragiye ngo uraside ndaza ndayinywa kuko ntiwashakaga kuva muri urwo rugo ntabwo nabishakaga nabonaga n'impava isi zambona ntabwo mfite ahonge ariko uzi kugira ngo imana ibwira Aburahamu ejo bundi ngo va muri uriya bakarudaya usiga inzu yose usiga ibyo kwasa ujya mu gihugu nzakwereka erega Yeremiya yaravuze ngo waranshutse nemera gushukika noneho numvaga ntabyakira nari mfite famiye yanjye mbamo ku ishuri yaheje nari mfite Mary wanjye yegaga muri section ya agronomy ndamwibuka nari mfite Perry yari duwaye w'ikigo uwo munsi hari kuwa gatatu naherukaga kurya ku cyumweru numvaga nshaka kwicisha inzara kugira ngo ninywe acide zahita inyica naraje rero nyikoragera muri dorotwari ndayinywa ihita inuka inutse urayinywa narayinyweye inutse hari umwana w'umukobwa uyu munsi aba i Remera aba yayumvisha ahita avuga ngo uyu mwana ntabwo nzi ikintu anyweye rwesita ngo unyweye iki barabyumva bumva ntabyo ntago twarirondaga dore twari twararagamo yari y'abana b'abanyakigali abana bayiraragamo ba mu ntara bari babiri gusa yari dore twari nto hari ni dore twari nini cyane akacara akadore mbaraga twari twarironze hahita haboneka abanyakigali VIP twari VIP no ku muryango hari handitseho VIP hanyuma rero hari mu mwana waturutse mu nce za Nyabikenke ahita yumva ko ari ikinini kimbeba nkweye ahita avuga ngo Esther anyweye ikinini kimbeba bahita bajya muri dorotwari nini guhamagara Mary wanjye ahageze yumva ni ikinini kimbeba nkweye yahise ajya muri kitchen abwira abakwikwi bamuha ivu n'amakara asekuye bivanze n'amazi barabizana ngo babime fatanya amenyo nanga kubinywa bazana amamesa sinzi ibindi bintu bayavanzemo barabima nanga kubinywa kera yahise atumaho duwaye yari inyuma y'ikigo duwaye doro y'abahungu yabaga inyuma y'ikigo ahita atumaho duwaye Perry wanjye Perry araza ahageze ahita amanuka ku isantere kuzana amata barayazana bayahagejeje nanga kuyanywa wumvaga umeze utuma wanyweye acide ni ukuvuga ngo narayinyweye uko iminota ishira numva ndi gucika intege
ariko numvaga intego yanjye yo gupfa ndimo kuyigeraho. Yagutwikaga se? Yarantwikaga munda mu gifu. Yarantwikaga mu gifu. Wari wayikuye hese? Narayiguza mu isoko ry'ikibangu. Hariya mu murenge wa hariya muri ndizi. Mu murenge wa Kibangu. Naragiye mu isoko nambaye ijipo yanjye hasi ya kaki hejuru nambaye agapira najijishije. Hari kwa gatatu isoko ryari ryamenye. Nta mucuruzi utari kuyimo. Ndayinywa. Maze kuyinywa rero nyine bampa ibyo bampa ndabyanga. Meri wanjye naramubuze. Ndamubaza ngo arambaza ngo Sheri ni iki gitumye wiyahura? Urabona nuramukupfuye arinda uri buhombi. Urabona arinda uri bubabare ababajwe nuko bapfuye. Naramushubije ngo ndekamfi. Ndumva gupfa bindutiye kubaho. Peri yarahageze. Mera amenda hendera kunywa ya mata ndanga. Ararakara nyine nk'umubyeyi. Abantu bagize inshingano mu bigo by'amashuri nabaho bari bahabwa umugisha. Bagiye baturera neza. Naba ari abana. Yikuru rushinkwa mu mano. Rufite imbaraga. Ararunkocora mu matama. Mitamba n'umuriro watse mu maso. Mitambumbura umunwa nk'amata. Nuko ngo bansutse akabido. Uko bakakazanye nibigeze bashyira mu gikombe. Ndagotomera cyari kivuguto ndagotomera ambwira ati gotomera. Cyangwa nkwica wa mugana utari wanapfa. Nyine ashyiraho igitsuri cy'umubyeyi. Yaragukanga. Arankanga. Yari serious. Nari bucurabwe. Yarankundaga cyane muri famiye ye nari bucura. Ndagotomera rero bahita bari batumye hani matrice nawe araza ni matrice yaracumbitse mu nzu hafi aho y'ikigo araza bahita bahamagara moto injyana kuri centre de sante aho ngaho ikibangu. Mpageze bahita bantira serumu bagerageza kumpa imiti ihagarika ya acide nanyweye ariko babona ndi kurushaho kumererwa nabi bahita bahamagara ikabwayi bahita bohereza ambulance nko mu masaha 12 z'ijoro nibwo ambulance yarayihageze banshyira muri ambulance banjyana ikabwayi naragiye rero ngeze ikabwayi banshyira muri urgence maze mu minsi 5 ndapfa maze gupfa. Nageze urumva naraje kiriziya iramenya. Namaze iminsi 5 umva ku biryo. Babyita kuva ku birayi. Urapfa batangaza ko wapfuye. Yes, nari ndwajwe na matrice na etandante wanjye. Nundi munyeshuri umwe. Maze iminsi 5 ndapfa. Maze gupfa. Narahageze ababikira baramenye twajyaga duhurira muri chapelle kwa Yesu nyirimuwe. Na padiri mukuru w'ikabwayi umwe aramenya. Umunsi napfaga rero padiri yanze ko banshyira muri morugi. Baranyoronse. Ibitaro bitangaza ko wapfuye. Radio ntari buvuga izina cyangwa niyo nayivuga irabitangaza. Amakuru aracicikana. Nibwo radio yari ikiza aracicikana. Baravuga Sarusi. Baravuga bati umwana wigaga muri groupe scolaire niyi yiyahuye yanyweye acide. Kandi yapfuye. Yavuye ku biryo. Aywe. Baranyoronshereraho hano. Hanyuma napfuye. Njyewe nabonye umuntu amanura ama esikariye. Arambwira ngo niwe Yesu. Anyereka inkovu ze mu kiganza. Yari afite ubwiza ntabona mu maso ye. Arambwira ngo iki si igihe cyawe cyo gupfa. Kuko uzankorera umurimo. Asa nk'unkuye akantu ku maso. Anyereka urwobo imbere yanjye. Arambwira ngo abantu bapfuye biyahuye bagwa muri uru rwobo. Bacirwaho iteka nta bugingo babona. Arambwira ngo ndinze kugwa muri urwo rwobo kuko ndi umwana w'ubugingo. Arambwira ngo subirayo. Uzabwira abantu ko ndi umugabo w'umunyembaraga. Naragarutse. Kandi aho hantu nahamaze iminsi 5. Iminsi 5 uryamye aho ngaho. Banyoronshe. Ntibakujyana muri moruge kandi icyo bakoze bankwe ku gitanda ndiho kuri muri urgence icyo bakoze ku ishuri rero abana barabimenye narakundwaga nararirimbaga nagiraga ijambo nagiraga ubuhanuzi hanyuma none se muri iyo minsi 5 ntibapangaga n'uburyo bwo kugushyingura cyangwa se batekerezaga kuri bugaruke nda muganga yabonaga ari koma byari bimeze gute ku buryo wamara iminsi 5 utarashyira nari nasinziriye ubuticura
nta kugaburira umubiri nari nasinzira ubuticiro babonaga ari nko gusinzira ari nk'ibitotsi bidasobanutse sikomango bavuga ngo bari kugufasha mu bundi buryo barakuretse uryamaho oya no mugambe w'Imana yewe no mugambe w'Imana icyo umuntu azaba nicyo kimutegereza si wugitegereza hanyuma ku munsi wa gatanu narakangutse kangutse ndabye kwisambona ni saa 5 sinamenye iminota irengaho ariko ngaruka naragobwa ururimi utavuga tavuga hari mu mwaka wa ryari subwo ninjya kwibara ntibintinza yemwe niba utabyibuka ntacyo dukomeza narangije secondaire 2012 abantu bankurikiye bibarire nari ndi mu wa kabiri aho urcyo ntukabure ku mwuka wera narakangutse ndabyo kwisambona ni saa 5 ndinyeganyize ninyeganyeje umubikira wari hafi aho ahitaza mucira ndamwereka nzamura kuboko ndamubwira ngo naza nyine nagize gutyo abona ko nshaka ikaramu azana ikaramu n'urupapuro ndandika naje numva mfite inyota ndandika ndavuga ngo ni mumpe icyo kunywa bahita bazana fanta ya orange ndayinywa ariko ubwo babanje guhita banshyiramo serumu babona iragenda bankorera ibintu byose nk'abaganga hashize umwanya banzanira ya fanta barayimpa babona ndayinyweye hanyuma rero namazemo indi minsi nk'itatu nsaba dokiteri ko mwandikira urupapuro musaba ko mwandikira ibaruwa musaba ko bansezerera nkataha nkaza i Kigali cyangwa nkasubira ku ishuri bambwiye ko imitsi imyakura ituma umuntu avuga yari yaragagaye nari meze nk'umuntu warwaye mu Kigali kigapfuba niyo mpamvu bambwiraga ko kuvugaga bitazakunda naratashye rero njya ku ishuri banjyana kuba kwa animatrice mbanyana animatrice cy'umweru cya mbere cy'umweru cya kabiri kwa gatanu nijoro musaba kujya kuraza umwana twararanaga muri dorotwari avu yavukaga mu Nyabikenke hafi aho kwa gatanu nijoro bucya kwa gatandatu mu kigo habaga siporo kwa gatandatu nijoro ndyamye abantu bibuka ukuntu ibitanda bya muri interina twabishutingaga mbona marayika araje akuraho igitenge nari ndyamye ku ruhande kandi igitanda cyacu cyari cyegereye umuryango mbona kuyeho igitenge arambwira ngo nje kugusubiza kuvuga yakojeje mu kanwa kanjye intoki ebyiri akuramo utuntu tumeze nk'uducandwe nk'ivata arambwira ngo asubije kuvuga ngo kuko nzakorera umwami Imana umurimo bwarakeye rero mu gitondo ndadidimanga nsaba indobo abana bankunda batangira kunyigisha kuvuga nka kurya umubyeyi igisha umwana kuvuga nuko natangiye kuvuga niga kuvuga nk'umwana guhera kuri zero mu ishuri mu minsi nari ndimo ntavuga nashyiraga urutoki hejuru prof Kamingwa nkagenda nkasubiza uko ibintu mbyumva nkagaruka nkicara ntavuze ntangira kwiga kuvuga bakanyasamura bakandeba ntangira kwiga kuvuga ndidimanga igihe kiragera mvuga neza abantu barabyumva ko mvuga neza hanyuma rero nakomeje kurwara umutwe ariko ngarutse mu kiruhuko kigembwe cya kabiri ya famiye nabagamo ndayisezera famiye wabagamo se ntago bayigeze bamenya ko bageze kugira iyi bintu Imana ibifite mu mugambi ntago babimenye iyi bintu Imana ibifite mu mugambi ntago babimenye nkiri mu bitaro babimenye naravuye mu bitaro iyi bintu Imana ibifite mu mugambi nta perereza bigira narahageze ntibambaza bati ko twumvishe ngo wiyahuye uvuye mu bitaro byagenze gute no narange narabaseze ndahugira nishaka kugenda nkava hano ntibambaza bati kugiye ugiye kubahe nzinga utwange ntera ipasi ndagenda naragenja ko iryo uwo mugoroba nahavuye naraye mu mugano wabaga kuri Victory Church werekeza Kanombe ubuvuye ku gasaraba wari uri ku muhanda ubu ntawe ugihari nawurayemo imbwa z'i Kigali zirara zinsimbagurika nari mfite umukobwa w'umushuti wanjye yitwaga Fanny yabaga mu Busanza hariho iwabo
nahise nje wabo bafani mu gitondo mbi wabo bafani rero nabaye wabo bafani ifonaza kunshakira ahantu ho kuba abantu bagiye bampererekanya ejo nkaba kwa Marita ejo bundi nkaba kwa Jean ejo bundi nkaba kwa Gentille ejo bundi nkaba kwa Claudine ejo nkaba kwa Claire ejo bundi nkaba kwa Jean Paul ejo bundi nkaba kwa Bati baramererekanyije nkuko bahererekanya baro mu kibuga nawe ngo wabaye umuntu uzi ntago nazi barazirarenga 187 ntabwo nazi bara kandi uyu munsi nkaba kwa Christine akambwira ati genda kwa Beatrice ubushobozi bwa kukorera burarangiye abantu babyumve ntago nari kirara nari umwana uzi kwishakira imibereho nari nzi kwicira inshuro reka mbivuga gutyo izo ngo zose nabayemo Yesu yarandinze nta bugeza mfata ku ngufu ni ikibazo abantu bajya bambaza hari urugo nabayemo umumama wahashaka kumurikira Nyabingi Nyabingi zirambenga ariko bituma uwo mumama nakizwa nta kiriho yarapfuye ariko yapfuye yarakijijwe nta handi byaturutse ni kuri jyewe none si cyo gihe warukira umudive hoya mu badive namaze y'amezi umunani numva ijwi rimpamagara rimbwira ko atariho ryampamagariye ngomba kujya mu bapanikote naje mu bapanikote rero banyakira ku muhima niyakirije ku muhima urana umuhima wegeranye na Nyabugogo naye ugeze Nyabugogo ukavuga uti ko nshaka gusenga bakurangira gakiruhura batarayisenye cyangwa ku muhima twajyaga tuva ku ishuri rero twagera Nyabugogo kare abana bakambwira batari kwa no ruguru ku muhima hari urusengero tukajya inda tukajya ku rusengero tugasenga tugataha yego nuko baye mu rugo buzima ubwo buzima rero nabaye mu ndo mu paniko tabantu banyumve ndo mu paniko tembugana n'Imana noneho bitari mu bwiherero nkoreye Imana rero gutyo urangiza seconde ndangiza seconde igihe cyaje kugera ngeze mu myaka 16 ubuzima burandi Imana imbuza kuba mu ngo z'abantu ariko mu mutima wanjye ndagambirira ndavuga ngo nago nzasambana kugira ngo mbone amavuta yo kwisiga abantu bambonye nshaje kera nari umukobwa mwiza nuburi mwiza pe kandi urasa neza nari agapome nari akaronji oya nubari kurangiza nari nuzuye ubuntu bw'Imana iyo umuntu akijijwe neza ubwiza bw'Imana bumubaho nari ngeze rero mu myaka ariko n'ubu urabufite urasa neza ndasa neza kuko ndacyafite Yesu muri iki nyine ndagira ngo mbivuge nari umukobwa mwiza umuhungu wese yakwifuza yakenera kuvugana nawe nari umukobwa mwiza umugabo yakenera kuvugana nawe yakwifuza ariko ndagambirira mu mutima ndavuga ngo sinzasambana wasuraga aho ngaho bakagwa amavuta yo kwisiga bari bene data tubana mu nzu y'Imana mu myaka 16 rero Imana ikubwira kutagomba irambuza irambwira ngo sinkwemereye kuba mu ngo z'abantu ishuri wigaga mu ngo z'abantu ndarihagaritse wabaga icyo gihe nafashe ingangi mu rusengero rwa Muhima urusengero rwa Muhima rwa kera abantu barubamo barusengeyemo barwibuke rwagiraga igisharagati ku ruhande rukagira n'ikindi mu gikari hakaba n'amatuwarete ibyo bisharagati rero byari ibikuta by'amabati n'isakara ry'amabati abaririmbyi bahakoreraga amarepetisiyo imikeka ishaje bayijugunyaga muri ibyo bisharagati niho habaga n'amashyiga batekaho batekeye abashyitsi niho nafashe ingagi iyo ntararaga muri icyo gisharagati ku muhima mu rusengero habaga uruhimbi rukoze gutya bakarutwikiraho igitambaro nacyo ronsoragaho nkarwinjiramo nkaruryamamo ntube waza mu rusengero ngo umenye ko harimo umuntu aho hantu rero icyo gihe nari umuririmbyi muri korali y'urubyiruko kandi naririmbaga ku murongo w'imbere nyine ndi kugenda nsaza ngira ijwi risaraye ariko icyo gihe naririmbaga neza ku buryo nera amakorasi nari mfite amavuta narasengaga cyane nta birantega nari mfite gusenga iminsi 7 byarankundiraga iminsi 10 byarankundiraga narya nanwe nabaga mu buzima bwo gusenga cyane ku buryo ntabibonaga nashoboraga kumara ukwezi ndiyemo kabiri nari narumye narumakaye nariwe n'imibu mu rusengero rwo mu muhima habaga imibu y'indenga kamere ndwara ibintu mu maso abarokore baramvuga baravuga ngo navukanye sida ndagakecuru naragiye ndasaza mbagakecuru rukukuri urumva inzara urumva gusaza urumva kwambara ubusa urumva imbeho urumva kurara hanze vakansi yanjye yarageraga nkumva ho kugira ngo nahemve ku ishuri nakwigumira ku ishuri
kuko nari nzi ko nje kurara ingange nari umuvuga butumwe ufite ijambo ariko nta muntu wajyaga werekwa ko ndari ingange nabaga nzi ibyumba biraramo nijuru mukove kiruhura inyarugenge mu kiyovu mu kimicanga kimihurura gacurira nari nzi ahantu bararamo nijuru ari kusimburana ari wasimburana iyo nabaga naryamye neza nabaga naryamye mu buvumo bita jangwani n'uyu munsi burahari abantu benshi babusengeyemo najyaga jangwani nkasengeramo nk'iminsi irindwi nkasinzira ibitatsi byose by'ikirarane nkabimara nongeraga gusinzira nsubiye ku ishuri nta muntu urumva wambazaga ngo wageze amanota angahe naritwararikaga ku ishuri ku buryo ntabwo mwikosa bakantu mu mubyeyi ntabwo nari kubona nari ndiho mu buzima bubi kugira ngo ujye kwishyura mu icyo gihe rero uba ku muhima farije yaranyishyuriraga ikampa n'ibikoresho bakampa na transport aho nta kibazo nari mfite igihe sleeping baby bampaye yashize nibwo nisigaga amamesa vazarine ya sleeping baby nize ubwenge bwo kwisiga buje n'ubuto nkaza kwa Christina nkagura buje ya senkani n'ubuto bw'ijana akantiza isafuriya nkayishyira ku ziko nkasukamo bwa buto bugashya nkashyiramo ya buje nakatiyemo nakuye mu rudodo hanyuma nkashaka icupa bita topusi cyangwa icupa rya sleeping baby mazemo amavuta nkasukamo bigahora bifata bigahita bisa nka gikotoro y'umweru nta mpumuro yagiraga ayo mavuta yari woje narayisigaga inzoba yanjye kanyerera nkagira ikibazo cya yamibu yandiye mu maso ariko ukabona mfite uruhu rwiza icyabinteraga rero nabaga ndwanya impuguro z'abantu baza kumugura bo mu nzu y'imana bambwira ko ndi umukobwa mwiza ntakwiye kubura icyo nisiga ndi mwiza ntakwiye kwambara ubusa ndi mwiza ntakwiye kubura ahomba ndi mwiza murabumvishe hanyuma rero nkavuga nti nanjye aho kugira ngo nzararikira amavuta ari hanze reka nige gukora kwikorera amavuta mbega niyigira gukora uruganda rw'amavuta naho nabikuye ni umuruho wabinyigishije ku rusengero ku mpima amaze igihe kingana ute narahabaye ngeze mu wa gatanu ngeze mu wa kane segonderi narahabaye ndahaba ntangiye igihembwe ni ukuvuga ngo natangiye vakansi y'igihembwe cya kabiri niho nahararira ingange none se abakristo mwasenganaga ntabwo bamenyaga ko ari hura n'uyu munsi hari abagihari ntabwo babimenyaga n'abazamu ntibabimenyaga nabo uyu munsi barahari turahura na korari yanjye naririmbagamo ntiyabimenye na dirije wanjye na perezida ntiyabimenye mbese abantu basenga ntagiraga amatsiko yo kuvanga gusure yamenya ahantu ba erega Pawulo aherutse kwandika aravuga ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu bazaba bikunda ngo birarira ngo bakunda imiya ngo n'indashima ngo badakunda abandi kandi ibyo tunabireke imana itakurengeye nta wakurengeye yohana yaranditse ari ku kirwa ipatimu aravuga ngo ni imana ikinga ntihagire ukingura yanakingura ntihagire ukinga iyo imana yakinze aba imfunguzo zitakure ukomanga ahantu bashyize ibiryo ku meza bakabishyira munsi y'ameza mukaganira bigahora bakemera bakihanganira ku biryo byakonje ariko ntimubisangire ukomanga ahantu bashyize ubugari ku meza papa wo muri urwo rugo bose wo mu rugo akakubwira ati madamu ari gushaka imfunguzo ariko agahamagara mama bubike umugore akamenya ko umugabo amubwiye ngo nabe abitse bwa bugari ye kuzana isosi ku meza ese tukomanza abanza agende imana iyo yakinze nta muntu ukingura imana yari yarankingiraniye hanyuma ubwo buzima waje kumara n'igihe najyaga mbwiriza rero nabona bamperekeza bampaye nka bibiri bitatu bitanu nkaca ku muhima nkagura utwenda muri caguwa habaga ijipo z'ijana umupira wa 50 wabaga ufite 1000 ukabura umukire hari n'igihe nabwirizaga rero ntibagire n'ikintu bampa kuko nakoze ivuga butumwe mva ku muhima n'amaguru nkajya Nyarufunzo najyaga mva ku muhima n'amaguru nkajya Kimihurura Nyarufunzo ya Mageragere najyaga mva ku muhima n'amaguru nkajya Kabuga kuri ADPR ntabwo bamerekezaga kuko imana yari yarakinze ntabatekerezaga ko nkeneye amazi mu nzira ntabatekerezaga ko ndi umwana w'umunyeshuri ukeneye kwigurira agasabune kugura utuvuta two kwisiga
nagombaga kwiga ubwanjye bwo gukora buto na buje kugira ngo ntazatukisha izina ry'Imana yanjye umweru ndiho. Hanyuma narifite umumama wambikiye varize hano mu Muhima arahari, ntabwo yapfuye aracyariho. Umugabo yari yarigeze gukizwa aragwa, ntiyakundaga abarokore bagenda mu rugo rwe. Nahabaga ku manywa, nimugoroba nkajya kurara inganje. Abantu bari ku Muhima, abanyamuhima bari bazi ko niga kaminuza icyo gihe, niga nijoro kuko nta wamenyaga igihe natahiye. Ariko kandi nari ndi no kuri kaminuza y'igikurankota itabaho. Ndihangana rero mu myaka 16 mu gihembwe cya kabiri, mu gihembwe cya gatatu, ni muri vacances, grande vacances ndayirangiza ndari nganje. Dutangiye mu mwaka wa gatanu, ndi mu butayu bwa Kabeza ya Kanombe. Imana irambwira ngo ishuri wigaga rirarangiye, ngo hayaho kuba. Baje kuntumira ku murindi kuri Beteli ADPR Beteli ku murindi njyakubwirizayo. Neza bisi ntahana nca Kimironko, ngeza Kimironko mpura n'umuntu mu nzira, ndamuhagarika ndamubwira nti nitwa Kirezi Esther, nsengera ku Muhima. Imana irambwiye ngo wavuye mu rugo mukuru wawe ari kuzinga imyenda ngo yahukane kuko urugo rumunaniye. Imana irambwiye ngo narusohokamo deririra rwinjira, ntazongera kuruba mukundi. Uwo mwana w'umukobwa yasengeraga mu itorero ryitwa Serafati riba Kimironko n'ubundi, ahita ambwira ngo ibyo ni ukuri. Ndakwinginze iwacu ni hano hepfo ya gare, ngwino tugende ninsanga ataragenda, basi umusengere. Narageze nsanga sister we amavarize yashyize muri saro, ahita amutekerereza ukuntu duhuriye mu nzira. Amaze kubimutekerereza, hanyuma nanjye ndabimwibwirira ukuntu nabibonaga. Umumama yari umukatolike ariko ahita aca bugufi kuko yari Imana ivuze. Ndamusengera asubiza amavarize ye mu cyumba, yasabye nimero za telefone. Nari mfite agatelefone icyo gihe, telefone zari zaraje. Yakoreraga mu mujyi, hanyuma akajya ambwira ati rero nkorera mu mujyi, nzajya nguhamagara uze usuhuze. Yarankunze bitari ibanga, Imana imuha umugisha. Hanyuma rero tumaze nk'ukwezi tumenyana, araryama arota inzozi. Nari naramwibwira, nari naramubwira uwo ndi we. Twakomeje kujya dusenga, namwigisha gusenga, tukajya kwa Masasu tugasenga, tugataha nk'abasura tugasenga. Noneho rero aza kurota inzozi, arota umuntu amubwira ngo uriya mwana ni imfubyi itagira kivurira, ntagira hepfo na ruguru, ndagira ngo mu mushahara uhembwa, mu mugisha naguhaye umuremere aho kuba kuko ntahafite. Nguko uko Jane yampamagaye, duhurira mu mujyi, musanga ku kazi, akinga biro ye ofisi ye, arambwira ngo kire, ndashaka kunganiriza ubuzima bwawe utageza aho nkinga, kuko narose inzozi zintera ubwoba. Numara kubimbwira ndakubwira inzozi narose. Narabimutekerereje ndabimubwira, muhera muri fondasiyo mugereza mu Isakaro. Arangije arambwira ngo ambwira inzozi ya Rose, arambwira ngo ubunone hamfite ibihumbi ijana, genda ushaka inzu wayishaka mu cya hafi wayishaka ku Muhima, ndayishyura, ugure na matera, ugure n'isafuriya, mbega kora bije y'ibikoresho umuntu akenera atangiye ubuzima. Sinakuzana mu rugo rwanjye umugabo wanjye yatwicana, ni umunyamahane, genda ushaka inzu yo kubamo. Iyo nzu rero yarambwiye gushaka, ndi Kabeza Imana yarambwiye ngo ugiye kuba muri gato uzayivamo ujya mu rugo rwawe. Naraje rero inzu ndayibona, nyibona hano munsi yaho hahoze 19:30. Mageze rero mbona inzu iri mu gipangu y'icyumba na saro. Nyir'inzu usanga yitwa Esther, yitwa Steri. Buriya iyo Imana ishatse kukugirira neza ntahitanyuza, ankundira iryo zina. Arambwira ati rero umuntu wayibagamo yishyuraga 22 hariho amazi n'umuriro, uzajya uma 18 kuko uri bazina wanjye. Kandi 18 harimo amazi n'umuriro. Oya, yambaje ngo nitwa ndi? Kuri umwana w'umukobwa ukaba uri muto witwa ndi? Nitwa Kirezi Esther. Ahita yumva ko nitwa Esther. Ariko ataramenya Esther. Ntabwo yari azi uwo ndi we. Ntabwo yari azi uwo ndi we. Naraje rero aho hantu ndahaba. Ndahabamba umwana mwiza mu mudugudu, umudugudu aramenya, nawe ariho
nturaga urusengero rwanje gukora nibature nibimvune ngabwiriza nibature ariko nta muntu wigeza nsura muri ghetto nkuko nta wambajije niba mfite ahomba cyangwa ntaba ni nako nta wambajije komba muri ghetto ghetto yanjye nyiba mu rero Jani arahari Jani ntabwo arapfa Jani akampahira ibyo kurya aho hantu rero nahaje imana yarambiye ko ije kongaburira kamenye ukuntu umuntu arya ukuntu umuntu akaraba ukuntu umuntu irisiga ukuntu umuntu aryama inzu yange rero narayikingaga nkajya kwiga nasigira urufunguzo abaturanyi nyiri gipangu nkazongera kwikingura ngarutse inzu nayibayemo niga mu mwaka wa gatanu ariko ubwo urwo rugendo rwose natambutsemo nanyuzemo imana yajya imbwira ngo nzagukorera ubukwe uri muto kandi ubukwe bwawe ministre azabumenya sinumva ukuntu ministre azamenya ubukwe bwanje nabaye muri yo gatorero mu mwaka wa gatanu hanyuma wa mukecuru twitiranwa naba ndi mu rugo muri vacancy akanganiriza akambaza amakuru tukaganira biratindaza no kumbaza impamvu mba muri ghetto ndi umwana ndabimutekerereza amimpore hanyuma rero ngeze mu mwaka wa gatanu mu gihembwe cya gatatu nibwo namenyanye n'umugabo wanjye tumaze kumenyana mbana ntago bizavamo ndi guhanurirwa ubukwe bwihuse kandi mfite imyaka 18 ndumva nshaka gukorera amafaranga nkiga nkazabona akazi nkakorera amafaranga nkiyambika nka pigastire mwambara nkarya nk'icyo nshaka imana nayite nshaka kugukorera ubukwe nkarinda amavuta yawe nkarinda ubuhamya bwawe mbega nkabuproteje nzagukoresha zagukoresha umurimo w'ubutware bintu birancanga bantu banzi hari ukuntu bufite inshuti zawe bakambwira batari kwemera ibintu imana ivuga buriya hari impamvu mwumva agiye mu mutwe wanjye ntabwo nzuba ku rugo ngo bivemo ariko nkagira n'abandi bantu bansenya imana yajyaga imbwira ngo nzakumenyekanisha nzakugirira neza nzakumara umubabaro uzibagirwa amarira uzibagirwa agahinda uzibagirwa kora yahanze uzibagirwa inzara uzabyibagirwa abantu bakambwira batahubwo wowe uzapfa imana sabigukorera ibinyujije naso wanyu ugira na nyogosenge ugira na nyoko wanyu ugira na nyokora mugira iyi mana yajyaga imbwira ngo izamenyekanisha ikajya imbwira ngo ibinyamakuru ngo bye muri iki gihugu byari bitaraba byinshi nabibara byari nka bitatu ntabwo byari birenze bitatu cyangwa bine ikajya imbwira ngo uzankorera umurimo mu binyamakuru bitandukanye muri iki gihugu uzankorera umurimo mu mahanga muri Afurika no ku yindi migabane twasohoka iteranira barakora bakambwira baticyore bati harya bahanuye ngo iki ikumenyekanisha se mu buhe buryo nyokora mesa bigire mu ruhare mu byara wa uzabigira mu ruhare mu kuro uzabigira mu ruhare ahubwo ubwo imodoka izagukubitira mu muhanda amagara atakare mu muhanda babitangaza ubwongo butaruke bya bitangaza makuru biza mvuga biti yo bati hano hari umwana w'umukobwa ntituze yavaga niyo yajyaga ariko imodoka yamugonze Yeremiya aherutse kwandika aravuga ngo Imana izi ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari ibibi ngo ni ukugira ngo itureme mu mutima w'ibintu izadukorera hanyuma Imana ishimwe noneho rero igihe kiragira nemerera ubushake bw'Imana umugabo wanjye arandambagiza ariko mushyiraho amananiza ndamubwira ni rero naraye hanze ndihangana uko ndeba ndi mpfubyi idafite aho ayivuka sindi umunyabutare sindi umunyagikongoro sindi icyo nzi ni uko ndi umunyarwandakazi kabiri nkaba narakijijwe nkakira Yesu ntundambagije ngo hari nyogosenge uzadusura turi mu rugo ntundambagije ngo hari musaza wanjye uzadusura sinzajya mu bitaro ngo mama wacu azanjye murire sinzabyara ngo ngire umuntu mpemba wa muntu we ntituzagera mu bukene bwo mu rugo ngo hagire umuntu ntera inkunga atugurire umuceri ubundi urumva unegereje muwe musaruro mwari munkuriye heshari wawe icyo gihe mwari urumva yari umunyakiruhura ndi umunyamuhima jyewe kuva ku mpima nkajya kubwiriza kiruhura kuwa kabiri byari ibintu simpu cyane ko wari ubimenye cyane ko nari evangeliste y'inyamavuta ifite amavuta nari umukobwa w'umunyamavuta w'umuriro abasore bose batapfa gutinyuka hanyuma rero kandi yaje nawe yumvishijwe ntago wapfa kwishora gutyo ku muntu wabaye utyo ntago byavamo namuhasi ibibazo kigali mucurana umwijima
hanyuma ndamubwira ni wowe uri muri koze ubusa ntuzankwa ngo baguhe indongoranyo rese ubwuje kumara iki arambwira ngo yasabye imana umukobwa w'imfubyi we nibiretse ngende njye kubisengera nabwo nabisengeye nakomeje kwakira ubuhanuzi turemeranya arambwira ati nzagutwa 600 ambwani rero ni mu byiciro urumva nabaga muri geto yanjye bwa mbere yampaye des amafaranga icyo gihe yarafite agaciro cyane kuruta uyu munsi hanyuma nkazamuka amateusi nkagura iduza n'isorari nkayizana muri geto nkagura iduza n'isafuranga nkayizana muri geto buhoro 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 natangiye kugura ibikoresho ngeze mu gihembwe cya kabiri muri CZM kuko nujuje imyaka 18 ntangiye wa 19 hari mu kwezi kwa karindwi ndi mu mwaka w'amashuri yisumbuye wa 6 nibwo twasezeranye mu murenge nashatse rero attestation hanyuma mera mu mudugudu ntuyemo wa Kanunga njya mu kagari ka Kabeza ngeze ku murenge wa Muhima baravuga bati nitwa gusezeranya udafite imyaka y'ubukuri andikira ministri wa ministri ubifite mu nshingano ze aguha uburenganzira bwo gushyingirwa udafite imyaka y'ubukuri nahise minisita mwandikira maze kumwandikira antuma ibaruwa y'impamvu itumye ngiye gushyingirwa nafite imyaka y'ubukuri ihera mu mudugudu ubwo ni nk'amakuru ava mu mudugudu gushyika mu murenge naraje ibaruwa ndayandika njya Nyabugogo kuri za mashini bandikagaho badondanga umumama wayinyandikiye na n'uyu munsi arahari nandikira minisitiri mwandikira ko impamvu ngiye gushyingirwa ntafite imyaka y'ubukure ndi mfubyi buri iva mu mudugudu mu kagari bateraho kashi nyijyana ku murenge bashyiraho kashi eta sivira ashyiraho kashi hanyuma njya kuri minisiteri ampa gutegereza icyumweru subirayo ampa ibaruwa inyemerera gushyingirwa nayizanye muri Nyarugenge bari mu gihe cyo kwibuka banyoreza muri Gasabo shingirirwa mu murenge wa Gatsata niho nasezeraniye sezerana ngize imyaka 19 hanyuma rero hari mu kwa karindwi mu kwezi kwa 10 kwa 2012 nkora mariage nakoze ubukwe rero burimo umuryango kuko mu nzu y'Imana harimo umuryango harimo abasaza bacu harimo abashangazi harimo ba mama wacu harimo ba marume harimo ba data wacu ntabwo nari impfubyi harimo abantu mbega ubundi se kumenyana na Yesu byaba bitumariye iki tubaye impfubyi hanze twagera no mu rusengero tugakomeza kuba impfubyi byaba bimaze iki mu nzu y'Imana dufitemo umuryango dufitemo abavandimwe dufitemo amaraso mashya muri Kristo Yesu ayo maraso mashya muri Kristo Yesu rero niyo yambaye inyuma ariko babanza kubirwanya abanyamuhima nari mfite umuyobozi muvuza abantu bamumenya kuko arazwi arabihagurukira najyaga nigisha mu cyumba cyo kuwa mbere narangiza kwigisha akavuga ngo mwibuke ko ikirezi ari impfubyi buriburi nimwe banyirasenge nimwe banyina babo nimwe base wabo nabo n'umugabo agakora ubukwe nimwe muzamushyingira nangije umushinga w'ubukwe ambera amaboko yo kundwanya n'abandi bamwe barandwanya ariko Imana irambwira ngo iryo naryo ryige kugira ngo ukure amaso ku bantu ejo ntazagukorera ubukwe akagira ubyiyitirira none se babyangaga bavuga ngo iki barambwiraga ngo hariho abantu bazima bananiwe gukora ubukwe ngiye bakangereranye n'abazimu we ngo uri umuzimu nyine runaka naniwe gukora ubukwe kandi afite umuryango hari abantu bazima bananiwe gukora ubukwe bafite imiryango bakuze bari mu myaka 33, 35, 38 ariko nkababwira ngo kuba badakora ubukwe ntabwo ari njye wabigize mu ruhare sindi umusore ngo mbarambagize ngo mvuge ngo nanze ko barambagize niba ngize amahirwe yo kwibanira umugabo ngo amateka y'ubuzima bwanjye ahinduke ikintu gituma mwanga kuyinshingira n'iki babyangaga bumva ko nzabarusha nasezeranye mu murenge rero naraguza ibishingiranwa byose mbifite hanyuma Imana imagurukiriza abasamariya hari umunsi ngo abisirayeli bari ku rugamba Aroni na Huri bakaramira amaboko ya Mose Mose akamanika amaboko Aroni na Huri bakayaramira bakayafata hanyuma ngo bayafata
bafata amaboko ya Mose Abisirayeli bakanesha bakanesha muri uru rugendo rw'ubuzima dukena amaboko ya Aroni na Huri baturamira badufata amaboko babaho basaza bacu batari babaho aho abagabo bacu batari babaho bamasenge bacu batari babaho abagore bacu batari babaho bamarume bacu batari baramira amaboko yacu kugira ngo dukomeze kunesha uru rugamba rw'ubuzima kandi buri muntu nama amaboko yundi ufite uko wamfasha mfite uko nagufasha hanyuma rero Imana imagurukiriza abahuri na Aroni imagurukiriza baba Samaria navuze nyitangira baranshingira byambanye birebire ahantu nandikishije kuri invitation yose nahagurukiye aho nandikishije kuri invitation nabo baranyihakanye bumvaga nzabarushya ni kuvuga ngo ukubuka busatire musozo bamenye ko nta familye mfite nta familye ndi gutyo ndi nk'igiti cy'inkokore kitagira amashami bakabona ibyo birori bakabona ibyo birori bizabavuna ntibabivamo n'uwari ubijemo akabivamo uwari ubijemo akabivamo aho hantu nahaboneye abantu kandi baraba mu rusengero iyo mba narahamagawe mba naraguye kuko ibyo cyangwa nkishingira ariko naravuze ngo ntabwo nzishingira sinzasambana ejo ntazatwarinda bakavuga ngo ni kwimfubye zimera ejo ntazishingira bakavuga ngo nubundi ni kwimfubye zimera narwanyisha karyi byiza muri jye w'Imana irashyigikira narwanyisha karyi byiza Imana ibimera mu mugisha kandi Imana ni sawe imfubye abantu bankurikiye babyumve ni umugabo uhagararira abapfakazi ni umucamanza utabera ni Imana itagaragara ariko ikora ibintu bigaragara kandi imbaraga zayo zirakomeye mbese irwanisha imbaraga irwanisha intege nke kubinyembaraga irwanisha ibidafatika kubifatika niyo mpamvu yarwaniriye Abisirayeli ikoresheje amavubi niyo mpamvu yatsindishije Abamidiyani ikoresheje ibibindi n'imuri mu gihe cya Gideyoni niyo mpamvu yaciye inzira mu nyanja ikakoramo umuhanda ikoresheje umuyaga ni Imana irwanisha ibidafatika ibega ibidafatika ibirwanisha ibifatika yo ifata intwari idafatika ikayirwanisha ibifite intwaro zifatika niyo kwizerwa niba ari ntambwe z'umuntu kuva mu gitondo kugera nimugoroba niyizi myicarira yacu ikamenya n'imihagurukire niyizi itangiriro ry'umuntu ikamenya n'iherezo rye uyu munsi rero nsoza mfite abana babiri ndubatse maze imyaka 9 nubatse urugo ntangiye umwaka wa 10 nishimwe rikomeye cyane ntabwo nigeze ngira umuntu umpana ntawo nkoreye bride shower nubwo zitari zakaza ariko sinigeze mba n'umuntu unaho igihe ngo ambwire ngo mu rugo umuntu yitwara gutya umunyarwanda kazubera y'u Rwanda n'itorero n'umuryango yitwara gutya nta muntu wigeze anyiceza ngo ambwire ngo mu rugo bigenda gutya nta muntu wigeze ambwira ngo mu rugo bitwara gutya ariko umuririmbyi w'ijana na karindwi mu gakiza yaravuze ngo umwuka wera akora imirimo ikomeye ntabwo mu mirimo umwuka wera akora ariyo kwemeza abantu gusa ni niyo kugira abantu inama ni niyo kubigisha ibyo batazi uko bikorwa mu myaka 9 sindarwana n'umugabo sindatonga n'Imana yampaye umugabo w'umunyamahoro unkunda udategereje inyungu zituruka mu muryango wanjye wankunze ukwandi ukondi ndamushimiye aho yubahwe ahari yubahwe iyo nagiye mu murimo w'Imana aransengera ni musaza wanjye n'umugabo wanjye ni byose byanjye n'umubyeyi wanjye hanyuma narabyaye mfite umukobwa n'umuhungu mbega narashibutse nubwo nari igiti cy'inkokora ariko narashibutse narashibutse mfite amashami mfite abahungu n'abakobwa nahinduriwe izina nahinduriwe amateka mfite aho ndyama mfite abamamagara mama nta mubabaro mfite nta bikomere mfite Yesu yanyemoye ibikomere byo ku mubiri n'ibyo ku mutima Yesu yamvuye ibikomere bya jenoside abantu babona n'ibyo batabona kuko niwe wenyine watsindiye isoko ryo kuturengera niwo kwizerwa wenda waruvuze ati Yesu yanyemoye ibikomere naba narakuye muri jenoside wa mubabaro kagahinda kuko utaramenye ababyeyi bawe atari uko utari ubafite ahubwo ari ibibazo byabayeho hakabaho ubwicanyi ndengakamere bw'94 ni ubuhe butumwa waha abantu batarabohoka kuri icyo kintu ngo bumve ko u Rwanda rw'abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge leta ihora idukangurira umunsi ku munsi ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye aho twavuye ni mu bimene by'amacupa aho turi ni mu bimene by'amacuma by'ibicuma ntabwo dukwiye gucogora twebwe turijwe ry'abatagihari
umuntu wese munyarwanda wese genocide yaramukomerekeje ubitasigiye bikomere by'umubiri yamusigiye by'umutima Yesu niwe wenyine womora inguma amen niwe wenyine womora ibikomere niwe wenyine niwe muganga w'abaganga niwe uruta abadokteri bo mwisi niwe uruta abanyabwenge bo mwisi abantu rero bankurikiye babyumve nababwiye ngo nari ndwaye umutwe w'igikomere cya genocide uwo mutwe warandemere warambabaje wakaga mu muriro wagendaga mu kintu bigeza no kuma transfer yo kujya indera Yesu ankiza mfite transfer yo kujya indera yasanze ndyamye muri doro twari nabwo nari nkiga kiri ku ntebe y'ishuri araza arambwira ngo aje kuzimya umuriro uhora waka mu mutwe wanjye akora mu ruhande ngwayemo bishatse kuvuga ko Yesu azaho ikibazo cy'umuntu kiri azi kuri impfubyi azi ibyo genocide yagukomerekejeho azaho wasitaye azaho wariye nabi Yesu azi byose mbwira abantu ko ari we nkingi twiyegamijeho niwe maboko adushigashyira niwe bendera ryacu niwe gihome kidukingira niwe bwugamo bw'abantu bamwizeye amen hanyuma rero arambwira ngo aje imijoro muriro abuzimye ntaraje indera rero yo muri nguma zigaragara n'izitagaragara yarambwiye ngo noneho nsaba icyo ushaka ndamubwira ngo ameze umusatsi mu mutwe wanjye kuko najyaga mpora nogosha amazeho ordinaire igipara narogoshaga ntago naterekaga umusatsi kuko ntiwahameraga ndamubwira ngo ejo nzaba inkumi mu musatsi hamera umusatsi hose no mu gikomere hose uramera no mu gikomere uyu munsi usibye umuntu nakoza mu mutwe wanjye nta muntu wabibona umusatsi wanjye ntureshya uwantu wantureshya ariko nta muntu ubizi n'injye ubizi mu bigaragara ntago ari ntabwo bigaragara nta muntu ubibona kandi ndasokoza harazimanganye wenda ukoza mino kiguru cyukumva ni mu muhora nibyo ariko harazimanganye rero mikorobi nanyweye ndi mu bapfu muri ya mezi umunani nazikuyemo inkorora nyirwara imyaka 19 nayikize muri byumweru bibiri ngo nkore ubukwe ni Yesu wayinkijije bari baramvuje abihaye imana nari narivuze byaranze bari barayiburiye izina Yesu arambwira ngo ankijije inkorora ubwo urumva ibihahabya byari bifite ikibazo najyaga nyirwara bahita njya mu bitaro bakanshyira kuri bomboni ibihaha byanjye bikananirwa gusohora umwuka nkananirwa guhumeka rero uyu munsi ndashesha kanguhe ariko si ntabwo nyirwa ariyo nkorora kuko nahuye na Yesu njyaba nahuye na Yesu nahuye n'Imana pana ibyo abantu urazuka narapfuye ndazuka navuye mu rupfu rwarandutse hanyuma mbega rwaramfashe rurandekura kubera imbaraga z'amaboko y'Imana amen amen rero nsoza ndagira ngo mbwire abantu ko ntakure Imana itagukura kandi nta nubwo yaguta mu nzira ntabwo babyumvishe nta hantu kuri Imana itagukura kandi ntiyanaguta mu nzira ntiyanagucaho ngo itambuke nta nubwo yagucaho ngo itambuke iyo ni Imana kandi nutinda mu nzira Imana icamo ntabwo izagucaho ndifuriza abantu gutinda mu nzira Imana icamo kuko ntago izabacaho Hallelujah. Murakoze cyane. Urakoze cyane Esther. Urakoze cyane. Tugiranye ikiganiro kirekire cyane. Utubwiye ibintu byinshi bikomeye ndibaza yuko reka mvuge iki kintu buryo umuntu arakomeye. Umuntu arakomeye. Nta kintu kiba gikomera n'umuntu. Umuntu arakomeye Imana itarasinya ngo ugende ntaho. Ntabwo bishoboka nta muntu upfa mbere yo gupfa. Ntabwo bishoboka. Nta muntu upfa mbere yo gupfa. Umuntu wese Imana yamwandikiye igihe azapfira na dosiye y'uruzamwica. Yego. Igihe aho uzapfira n'ikikwica iyo bitarahura ntupfa ni ukuri pe urakoze cyane hari impfubyi zishubijwemo imbaraga hari abantu bakomeye Yesu azibereye ku ngoma abapfakazi ntibakomere buri muntu wese nakomere urakoze dufite Yesu uri ku ngoma ayobaye ingoma ebyiri iy'ijuru n'iy'isi kandi nk'uko guverinoma yo mu isi government yo mu isi ikomeje muvoma zazo zikomeje nizo mu ijuru zirakomeje harimo ubuvuzi hari meta majoro harimo ingabo ziturwanirira harimo hava ubuvuzi butwomara butuvura indwara butwomara inguma harimo amastoka y'ibyo kurya harimo imyambaro twambara harimo ibintu byinshi twavuga uyu mwanya bukira bukadukeraho reka ngushimire urakoze cyane It's okay. Wow.
It's okay. Urakoze cyane ndagushimiye kandi nshimiye n'umuntu wafashe umwanya akareba ubuhamya bwose. Mani muhe umugisha. Agatangirana na asubizwemo imbaraga. Asubizwemo imbaraga kandi reka ngira iki kintu mbwira umuntu ndi gusoza uko yarari ni kwa ari. Yesu n'uyu munsi ari kwari kandi ni kwazaho. Ntasaze ngo yitwaze kabando ntavuga amasigara byicaro ntabwo ashyirwa n'amatora ngo tugire ubwoba ko bazamutera kudeta ibyo yatubwiye atabishohoje. Ntahinduka nk'abantu ntareba karere mbese ari hariye nuwo kwizerwa. So reka mbashimire reka nshimire buri muntu wese afashe umwanya akadukurikira mbabwira ngo Imana ibahe umugisha kandi yari nziza itanamwiza abarinda kandi ikomeze ibahe umugisha mu buryo bwose yaba ari ubwo ibifatika yaba ari ukubomora inguma z'umutima. Ndizera neza ko afite ubushobozi bwo gukora ibyo ngibyo. Imana ibahe umugisha rero reka dusabe Esther dusengere dusoza cyane ko ubu butumwa buzagera ku bantu benshi hirya no hino ku isi. Nibyo ndagira ngo nongere ngushimire Yesu wowe watsindiye isoko ryo kurengera abatuye isi. Wowe watwemereye amahoro. Wowe watugabiye umugabane ukomeye. Umuririmbyi yaravuze ngo mu ijuru sinzahaba n'abanzi banjye ukundi ngo nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro. Aravuga ngo nzashima Imana mvuze impundu ngo mvuge ngo haleluya. Arongera avuga ngo muri iyi si huzuye imiruho n'amahane. Ibintu dukeneye ntabwo duhera ko tubibona ngo ariko tuzashima Imana. Aya masaha tushimiye Uwiteka urari imfubyi zigakura uhagararira abapfakazi umenya abadafite shinge na rugero akabagirira neza. Saba umugisha umuntu wese unteze amatwi. Saba umugisha umuntu wese uri busubizwemo imbaraga ku bw'ubu buhamya bw'urugendo rw'ubuzima jyewe nanyuzemo nahabwa umugisha n'Imana. Kandi Yobu aherutse kwandika mu bice 14 aravuga ngo rega haracyariho ibyiringiro ngo yuko igiti gitemwe cyongera gushibuka ngo kikera imbuto nk'iza mbere ngo kikagira n'ibibabi nk'ibya mbere. Imana ishimwe. Dawidi yaravuze mu minsi yashize ngo hahirwa ishyanga rifite Imana yo kubaho umutabazi ngo kuko Imana izarirengera mu makuba. Imana ishimwe. Kandi arongera avuga Dawidi muri Zaburi ya 30 aravuga ngo kurira kwarerera umuntu nijoro ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Sengeye buri muntu wese unteze amatwi kugira ngo umuhe kuvuza impundu umumara umubabaro umuhuza n'ibyo yaburanye nabyo umurwanirire umuneshereze intambara ahagazemo umusubizamo ibyiringiro amaze igihe adepoze yabuze akazi umucira inzira agahabwe amaze igihe ku ishuri ry'ubupfubyi umwibutse kuri umubyeyi wacu amaze igihe mu bugumba umwibutse ko na Aburahamu na Sara wabahaye kubyara Isaka bashaje amaze igihe mu ntambara zitandukanye umwibutse kuri inkingi ya mwamba uri ibyiringiro by'abakumenye. Urakoze ndagushimiye ngo abana natwe duhere kandi uturengere tubisenze twizeye mu izina ry'umwami wabambwe Kristo. Amen. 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 Amahoro amahoro. Shalom shalom kuri mwese. Shalom shalom.